Nari umwari dukina n'abaperi kinyirukana nabanje ku ntebe y'abasimbura sugira ndeba arimo arihorera wabakupita bamaze na manje ewan nuvuga ngo wanze gusubira muri ekipi ya peri aperi ya niko bimeze ikintu mushobora kuvuga muti iki turabizi uko tugihuriyeho ntimanga ikintu cya mbere nzi nahubwo nanjye njya nyiyoberwa kuko hari n'igihe amera nk'iryinyo nanjye nkahita ndimera umva atari ikintu gitangaje se ego nawe rugatarize wow ni igitangaza kima hari igihe twagize tuye uterera inda rimwe tutabizi umwana bavuka master ajya kungana gasani wari utuza ariko nayo ajyaga yirasa yadutandukanyizaga kuri godiyo tukiri muri seki bisuki na biraba reka nangire nsuhuza abantu bahereye mu gihugu cya Gabo abari muri Congo Kinshasa Congo Brazza nibajya bari muri za Benin Namibia abari muri mu Buhinde tubona ubutumwa bwanyu iyi ni UC Sports TV nge ndi Clarisse Uwimana reka mbahe ikaze tugaruka ku ba sportif birumvikana abatahiwe kuri uyu munsi ni Imanga ni nabwo bwa mbere nakiriye Imanga ndabazi ariko nanjye sinzi ko batandukanye reka babatangire batwibwira kugira ngo tugende tuganira neza okay murakoze Clarisse amazina yanjye ni Songa Isaie niyo niswe n'ababyeyi yego hari irindi rihari nkunda kwita RS9 wa bivuze nyine R ni izina ry'umubyeyi wanjye S ni njye papa wambyaye okay twin yanjye nitwa Muganza Isaac niyo mazina yanjye ntanoshitse nkoresha yego abantu barebye iyi videwo bwa mbere bahise babibuka cyane muri ekipi ya APRFC banibuka kandi muri ekipi ya polisi mumeze mute ubundi muri ino minsi tumeze neza tubashima Imana nta kibazo nta kibazo nawe umeze neza ya nanjye meze neza aho ndi uko meze ntacyo mbaye meze fresh hanyuma reka tugera nko muri kariyeri uko mwazamutse abantu babazi muri nari muzuye mu ekipa abiri ya peri ndetse na polisi ubundi mutubwire yego koko ni Zai Songa ndetse na Muganza Isaac bo kwande batangiye bakina umupira byagenze bite ofete kuno bimeze twe mu rugo twavukiye ku Kakiro ni naho umukecuru akiba musaza we yaje kwitaba Imana ya naho twatangiriye kariyeri yo gukina football ku Kakiro ya hanyuma Isaie mutangira gukina umupira nge nyine ndabizi uko amakuru abana hari nuko mbere mwakinaga crobat mwara nyine mwakoraga biriya bya siporo nyuma mujya no muri kariyeri yo kubyina muza kwisanga mu mupira byaje bite uko twaje kubyisangamo byatangiye tukira abana ubundi talent yacu yari ikomeye turi mu bantu ba mbere bari baza acrobatic ibintu bya siporo na masiporo abo niyo talent twiyumvagamo twakundaga cyane ariko kubera kuvangavanga bikajya biducanga umunsi acrobasi ejo football basket igisoro dame tugacanganya biratuvanga bikajya bihisha iki talent ya football bikayisha uko bihisha uko twaje kwisanga mu mupira ndavuga ko yari ntago bisobanutse kuko mbere yo kujya mwiyo acrobatic twakoraga na dance modern dance ubu ni byo bintu byari ibyacu abantu batubona za stage kuko no mu bwana twacaga kuri za televiziyo zimwe z'amasaka tukiri abana tungana nka gutya imyaka itanu dukina siporo za atari na danse moderne tuvanga hanyuma bitangira bite kuko nimba ntibeshye mwaciye muri akademi yo kwa Munyandamutsa si byo Isa yego niko bimeze mwagezemo mute kuntu twageze muri akademi ni ibintu bitangaje mu by'ukuri ni bimwe bavuga ati Imana yahitiyemo umuntu iki ngiki twabundi twisangaga mu bintu byinshi by'imikino ariko twarabuze natwe guhitamo nuko nguko umunsi umwe
umuntu umwe yaratwikundiye turi muri quartier ko yari yaratubonyemo impano yo gukina ama sport tuvuga ati muze mbajyane mu kigo kibamo imikino myinshi hanyuma impano zanyu muzazigaragaza habagamo imikino myinshi volley basket ibisoro amadame byose tuzi kubikina ariko twarabuze guhitamo hanyuma ko twageze muri academy nyine academy yuko twayigezemo ni igitangaza cy'Imana cyabaye ndabyibuka bari bararangije gukora selection umuntu mwansanga munsi y'igiti ni Imana yaziye mu muntu nicaye munsi y'igiti nta nakina n'umuntu umupira cyane arambwira se ko seke bakeneye umwata kumwe waje nka kujyana ndamubwiye ati ntago byashoboka kuko turi imbanga keretse mutujyanye twembe ahita hamagara umuyobozi munyandamutsa nyina hanyuma aramubwira ati bazaziremera nanjye nze tubashyire mu bandi bana bakine turebe turagenda iremera badushyira mu bana turakina atsinda ibitego bine tsinda niba ari nanjye ibindi nka bitatu perezida ahita yigendera aravivura nyine arikomereza icyo gihe seke yari kuzatozwa na Kayiranga icyo gihe yanga kumurekura yari ari muri Rayon Sport icyo gihe Rayon Sport yanze kumurekura nyine babazanye kasa bamuzanye ubwo ngubwo kasa yo yari atuzi ku Kacyiru ntiyari azi ko dukina n'umupira ariko yirwa tubona dukunda kureba iriya kipe ya polisi tukira abana nuko byaje kugenda nyine kasa aratungurwa mukina umupira amubwira ati urya twaragerageza yego nuko byagenze nyine munyandamutsa perezida wa seke yari yaratwikundiye nyine nuko yadushyize muri academy bari gufata umwe baba batujyanye twembe turanabimushimye wow iza yimbwira ukuntu byagenze mugenda icyo gihe Isaac yaravuze ati nge ntago ntagenda impangange idahari wari kumureka akagusiga muri za danse moderne n'ibindi twe ubundi mu butoya ntago twasiganaga apari y'ubuzima bundi n'ibi bya football kubera nyine imyumvire y'abatoza imwe n'imwe byatumaga dutandukana agashyiramo abantu imyumvire ntibakina na kuri atake ngo ntago bibaho ugasaba barashaka udutanya iyi industry ya football ntiyadutanyije urebye kuko twe yaho twashaka gutandukana nubwo twageze no muri za seke yabaga imbogamizi turabataka kintu umwe umwakaza ari aho ngaho undi ari aho ngaho ku mwanya wacu wa kintu umwe nibwo Isaac yajyaga anyuza agakina no ku mpande nyine kubera ku icyenda twe bisaba uburi umwe nyine ya ku icyenda navuze ama ekipe macye hari Isaac andi ma ekipe tubwire urugendo rwanyu kuko ndumva mwaratanye ejo bundi muri polisi ari kandi wasangaga muri kongwe twibutse urugendo rwanyu my equipe ya premier division rugendo rwacu mu byukuri twahereye muri Seka Academy turakoramo amahugurwa igihe kinini imyaka myinshi turi muri academy nkine buri gitatu hanyuma iyo myaka ivuyemo Kayiranga nibwo yaje agatwara uyu nguyu muri Kiyovu akamusinyisha akiri umwana ashaka kumuha ikarita muri Kiyovu ajya muri Kiyovu ariko ntibajye bakina ngo ni abana bazabarira bagende bakura bamenyera no mu myitozo bakarya benshi sasa abo barisabira ati aho kuguma hano dufite ikarita tudakina mudusubize muri academy aho twikinira niyo wakwikinira deuxième division aho ngaho ubwo ngubwo twe bari bavuye ikipe selection yo mu gikombe cy'isi y'abatarengeje imyaka 17 nibwo nyuma nyine umutoza Tardi nyine twe twari twarasigaye buriya muri selection ya nyuma twari turimo yanda 17 baje kunkasamo nyuma nyine nibwo baje kunkuramo hanyuma umutoza Tardi aravuga ati nzagaruka mbarebe mbashyire mu isonga nuko bakoze ikipe bita isonga tujyamo hanyuma navuye mari njye utsinze ibitego byinshi nanjye wamenye ko nzajya muri APR imbere abariya bose twakinanaga kuko natsinze APR ibitego bitabagaho abayobozi birirwa bambaririza Isaac azaza dukinire nuko umwaka urarangira mba ngiye gutyo mba nisanze muri APR gutyo mu kwisanga mu muvandimwe yari yagiye mwigerageza mu Bubiligi yego agera igihe cyo kugura no kugurisha abakinnyi byararangiye nyine
nyuma niko naje kwegera abakuru ba APR ndabwira se bwana abayobozi ko ikintu cya mbere kinshimisha ari ugukina n'umuvandimwe ko ari mu Bubiligi bitaracamo mwamutumye hakaza tugasinya twembi ibyo bintu byanshimisha by'ukuri abayobozi bari icyo gihe ntago banengushye bumvise n'igitekerezo cyanjye nawe mbona baramuzanye nuko twakomeje muri APR nubwo nyuma haje gusigaramo umwe gukura bizi twe twa kuko umwanya ku icyenda akinaho umuntu umwe kandi naho twakundaga yego amukabona gukina twese biragorana niko nyuma naje ngiye guhita mvamo muri APR perezida arambwira ati nakuboneye deal muri Portugal yego ewa ngo yengwi n'ubwo muri se gukina deuxième division mu gihe dutegereje amaviza perezida munyandamutsa mba nsubiye muri seke mu cyiciro cya kabiri baze kuva muri APR uhise ujyahe mu cyiciro cya kabiri ariko nuko nari numvise hari deal bamfitiye nziza nuko nisanze umuntu uza muri seke gutyo ngarutse ni nko gusubira inyuma nyine nagarutse inyuma ariko nshaka kuviza he imbere diri nyine zacu barazikina ariko seke turagumya turakina twitwara neza icyo gihe twari dufite ikipe ikomeye cyane Manzi Thierry yakinaga muri Axe uriya Makuyikwi Aimable dufite ikipe ikomeye mbese yego icyo gihe mu gikombe cy'amahoro twabaye aba kabiri ndabyibuka twaje muri kimwe cya kabiri baze deuxième division yego ewa ni nabo bahise babonera umutoza Sostene nyine bavuga ati eh umutoza ntiyikoraho yego hanyuma uwo mutoza nyine byamuheye avantage ahita ajya no kungiriza muri Rayon Sport diri yacu imaje gupfa yo kujya muri Portugal visa twarazibuze bashaka kuduha iz'amezi atandatu kandi perezida yashakaga izi nk'imyaka nk'itatu kandi twari benshi yasabiraga visa twari kugenda turi batanu nuko byaje kugenda mugaruka Aiza naniza ye mugaruka nyine we Aiza akasubira muri SEC noneho wowe urakomeza nge narakomeje urugendo rwanjye ubwo nari ngiye muri Kiyovu ko ari abanyamahanga benshi kayo bakomeye ndabagukina hano n'ibibazo ndaje ndabona ati tubwira Batista wareka nkigira mu isonga k'umuvandimwe ariye barananiza Kiyovu yanga kunde ko nige bisabye ujya mu isonga ko nabonaga turi urungano wo nzakina yego yanga kunde kuranze kunde kuranigire mu isonga nange ngiye gusimbuka nsa nkusubira inyuma njya muri seketena tsubirayo da kansubira inyuma mbe mu cyakabiri nsubire mu ndiye mu cyambere nsubire mu cyakabiri tsubira muri seke rero ndakora nkacika intege mu bakazana abana mu ntara zahe nka mana we promosiyo zose twarakinanye ubu nje kwicana hari haje ubwana bwa mucyo buriya bwandi nka mama nkarajya ndi ya medi nka turashize medi bishimye imana twarasibira nyari ya twa katubayo na mutijima yego jambi ndabwira nitwe bikuru hano tugumuke tugende ibitihise karatubaho nuko nanjye rero natangiye gukora cyane ndabati nkancake ekipe nyine ikomeye kabisa nyijyemo nuko navuye APR ubwa mbere APR yaranyiruka nje nitwaga neza muri APR yego nitwara neza niki ngira ibyago ndavunika ngira shoke kandi nabanzaga mu cyangwa kuri point icyo gihe na Bugesera cyagiye wari on fire ndiyo on fire none mvunitse baranyirengagiza mara meza ni banzana muri liste y'abagenda kandi nayo imaze mu Afrika 3 nta kibazo nanze kwirwa mbabara mfata igikapu hari yakimiura ndasohoka nemye kabisa ndavuga ati muranyumva tu ndagaruka na mahindura no kubw'Imana nagiye Eric nkisoka urwo rugo aye Kigali bizayi dusange hano de fitness tugufitiye diro ndajyansinya AS Kigali imyaka ibiri ko baradufatiranye turi nka barindwa aperire kuye twese muri AS Kigali basugira ba mudani bande ndanje njya muri AS Kigali nsanga Eric ya planinze abataka zakoresha bodo sugira point ni wari gusinyishije
yaransenshe ngo muze mukine nyigaragaze mbona sindi muri plan ze pe bona ni bodo ni sugira abataka ni babiri karabaye none ubuse nzihorera ute nari umwari dukina n'abaperi kinyirukana nabanje ku ntebe y'abasimbura sugira ndeba ari marihorera wabakupita abamaze manje ewan iyi mihari wanshyiramo hariya nkasenga wati Imana ukizemo naguruka bajya babona ndi ibicu bakanshyiramo icumi itanu ako nibinci intege wati nawe muri AS Kigali kujya wanca agasuzuguro no kunirukanwe nabi nirukanwe ndi gusasa uzi ku dropping uri gusasa izayasi baragushaka no ndamanuka arafande umwurushyirwe ruba ruri hafi ninde n'uzuriya ndaye no umuyobozi hariya ukomeye musema kweri tsangafi waje waje uri moto none wasubiye inyuma kandi nawe uvunitse amezi atanu nakina ndabwa afande byaranze ariko reka nyine ndagenda nshyira ubwenge kugiye hari igihe nzagaruka ukambona nuko nagiye muri AS Kigali njye muri AS Kigali rero nsanga abo bagabo basugira barakabye ndabanza cyane ubwo sugira twari tuvuye muri APR tujye kwigaragaza twatakane nge nawe boda ajye yicara sugira ageze aho ngaho aya bakongwe kabisa nkaye nkajya mva kuri bench ariko bagakina we na bodo nakwinjira nsimbuye nkatsinda abo babibuze nkajya nzamura ibitego faza rirangira mbarusha ibitego babanzamo ndabasha uko bishoboka twajya nko gukina nkasimbura nkamita nkatsinda bitatu basugira karabaye none preparation banje nagiremo n'ibihe byiza pe ibaze kurangiza top score urusimbura ndabare tour bya byose ko Cheric yabonye ko nshoboye aranyinisha ari bunyinisha ndaza kuri bench abafana none abanje kuri bench returu ari top score ngo no mfite imipango yanjye ngo urabona Isaï ni mwiza simbuye mwiza nsimbe kandi nsinda danje yabaye voilà reka njye ngenda mu nsimbe nta kibazo koko najya mu nsimbe bibiri ewa nageze mu match ya nyuma cyo virangira top score icyo gihe hari n'abanyamahanga ari gwakiza politiki y'abanyarwanda ngo abana b'abanyarwanda ikiza none mpanganye na ba waye kurabibuka icyo gihe bandi abanyamahanga babataka babatsindaga 12 Macha Kiyovu nagomba gutsinda bibiri kujya mu top score w'igihugu. Dukina na Kiyovu ku mumena. Kiyovu ya ku munota wa gatanu wari wanceshe vie. Pa. Ndabona ndakina tu ya kaguru kavunitse. Nguma muri box gusa. Kaguru kamwe. Pa igitego cya mbere kiba kirinje. Pa cya kabiri baba baratashye ndangiza match ndi n'ikimuga. Wow. Top scorer nawati ndabiharaniye niki APR itangira kuvuga ati garuka uyu mungu ntiyagaruka ndabyuka icyo gihe navuze ati njewe nzakina mu zindi kipe ariko reka mbe ngumyanga muri polisi nibwo bandabutswe rero mbaye top scorer muri AS Kigali nari mfite imyaka ibiri nuvuga ngo wanze gusubira muri ekipe ya APR APR niko bimeze kuko n'ubundi nese narigaragaje ikipe iyo ariyo yose kwanza nari ngiye kujya muri task wo muri Kenya task icyo gihe bashaka umwataka ngiye kujya ariko ndeba polisi ibyiri kumana task ushyira ku munzani ushyira ku munzani mbona ko nakwigumira i Kigali n'ubundi musubira muri ekipe musubira muri polisi polisi biranguze rero nibwo nyine yanguze yohana njyamo ndatera ibitego mbimarira mwaramanukanye na Isaac namusanze wamusanze muri polisi twahuye bute sasa gasaba ko yaratuzi niki nawe ati muze muri polisi ofete kono byagenza aho ngaho ari muri AS Kigali yarakoze cyane cyo gihe nange nari ngeze aho nkubwira ko twari muri SEC soste naravuga ati ndajyana n'abasore banje Nyanza aramfata njyewe Romami Frank Jabere afata twagiye turi nk'abana nk'abangaye gutyo nk'abatanu batujyana i Nyanza kubera twari twigaragaje muri deuxième division turagenda ba icyo gihe ba Manuel duhurira Nyabugogo dufata bisi twerekeza i Nyanza Nyanza nibwo bari bakirukana abanyamahanga bose tugeraho bakagere medi dusibikana bagenda bavamo
naba Cedric bagenda twe twinjiye Nyanza nuko twaje kwisanga Nyanza ariko ntago byari byoroshye mu byukuri ari ubuzima ntago bwari bworoshye ari no gukina sasa nabwo ntago byari byoroshye kuko hari competition iteye ubwoba mwatangiye mufite arya buri imyaka ingahe Aiza gukina football Football twatangiye tukiri batoya ariko kujya muri academy twari dufite nk'imyaka nka 16 n'irindwi gutyo ubu ngo mufite ingahe tugeze mu 26 umukuru ninde njewe ni Izayi Izayi ako biragaragara muko bigaragara mukuntu bigaragara ko nyine Izayi we mukuru ko hanyuma reka tuvugana no na parkour ubu tuvugana Isaac bimeze bite kariyeri yawe harya kariyeri yange kubona imeze kukomeruka wavuye muri police yego bimeze bite ubu ngubu urakina he ubu ngubu nibereye muri gasogi gasogi bimeze bite Agasogi ni neza nta kibazo no kugerageza kuzamura urwego birimo biraza gake gake ariko nk'iyo mukinnyi ageze ku rwego rwo gukina wenda APR Rayon Sports Police ugasanga umanuka gato ma equipe nka za Gasogi se equipe mba ariko ne equipe izamutse mubigenza mute kugira ngo abakinye mubyumve ko bishoboka wumve ko nyine ko byanashoboka kongera gusubira ku rwego rwo hejuru impamvu ituma umanukaho gato ubugira ngo umanuke none uzamuka ni imbaraga na forume kugira ngo wongere usubire ku rwego rwiza Izayi ngo ni nkagashya ni nkagashya hanyuma se Izayi wowe bite mu minsi ishize watandukanye na ekipe ya Police FC amakuru ari kujyana muri ekipe ya Rayon Sports cyangwa Kiyovu Sports amahitamo yawe Izayi akina ya mwaka utaha en fait urakoze urabona nyine umwaka utaha ibyanjye ngo nibyo mfite release leta ndi free agent ikipe yariyo yose ya uko yabimeze koze upfa kuba nzajyamo nkabona uno mwanya wo gukina gusumbya uko nakinaga nimba muri police urugero nakina 45 nibura nzabona nzakina iki 50 gutyo gusa njyewe I'm free ubu ndigenga ikipe ariyo yose navugana nayo ariko Kiyovu ngo bigeze kure ntago mbizi bya Kiyovu niki ngo tugeze kure ariko nta muyobozi uramamagara Kiyovu ekipe yo mvuta akinira mu Rwanda ni iyihe iyo ntakinira sofu bira bya de byo kuvuga ngo nsubiye muri deuxième division ariko ikipe yose ipfa kuba iri muri première division wakwigaragaza wese ubu rusizi wamanuka hariya cyane rwose sakazi sanayizi wamanuka sakazi why not rwose bamoze ntibamanutse nanjye nyine nca nipfa kuba ikipe iri bunyemerere ibyo nshaka niyo nkorana nayo polisi uzayikumbura polisi nayikumbura ariko nzayikumbura urebye uzayikumbura heke ikintu nzakumbura muri polisi ni ikipe apa ari kuvuga ape iri gusa nabonye ubuzima ibayemo ni ikipe ibayeho nka ape biri kuri levi imwe ni ikipe utapfa gushoma urimo ikipe mbira kugiye igihugu cyose ubundi kiri kurwana no kujya muri polisi ni ikipe nziza nyine gusa igihe kigeze nyine imyaka itanu mpamaze ni iyo ngiyo imyaka itanu aba ari iyo ngiyo ugomba no guhindura ukumva nandi uko bimeze ariko twavuga ko mutatandukanye neza polisi nkurikije ngewe ukuntu umutwe wanyu mbwira polisi kuba twatandukanye neza mu byubahiro ko iyo wegereye ubuyobozi ukavuga ati ndabona umwanya umutoza pe samfite muri gahunda arakinisha ba nimero seti ba nimero witi kuri Fuenti Mari nkagira ipfunwe njye kurya amafaranga y'abandi ubuntu nakoreye iryo ni ipfunwe kirazira na mukinnyi wifuza kwicara kuri bench yego Isaac nicyo gikombura muri APR kintu njya nkombura twabagaho mu buzima bwiza iyo uri muri APR ubuzwi n'igihugu cyose ahantu hose wacaga Isaac aba ari ibintu byiza mu byo kwari uri umustar mukiri muri ekipe ya peri muri kumwe mwese mwitwaraga gute
gukina cyangwa mu buzima busanzwe twitwaraga neza bisanzwe kwirirwa mu nzu nago twapfaga kugenda cyane ariko ubu ngo ubwo umuntu asiga atarasa nta cyane mwaje no kugira by the way kujya muri equipe nationale harya mwegemo mwese mwe 23 senior na senior hari inka ama match mujya mwibuka cyane nka yahiza ye amaseka fa ma mwe 23 ni match nyinshi ngiye narazikinaga muri senior ubusura cyayitekereza kwigarukamo cyangwa bakagere barashinze imizi wakagere se wakagere yego igiye nacyo buriya football ni ibi uyu munsi uri umwataka ko umwanya wacu dukina no umwanya nabonye uri danger uyu munsi buriya on top ejo ukamanuka ukamanukaho none byikubye urumva no umwanya utanga numva ngo umwataka arahenze byo bimwubayira ko nawe igihangake nko police yaburaga ibitego bose bagahindukira ngabase kuba umwataka nuko bimera naye nge kuri wingi nge ntanga passe ndabati no umwataka ubugomba guheka ikipe uko byagenda kose ikipe ikakubyaza umusaruro ibitego bibuze ni we bahindukira na bose nibihe bihe mwibuka muri kumwe turi kumwe muri kumwe wowe na nimanga yawe izayi ibihe byiza twibuka mu byukuri hari muri seke Jeseke yari giye kuzamuka twaratakanaga muri seke nicyo kintu cyancimishaga nabwo duheruka ragukina na mu ikipe imwe muri ekipe ya seke ninde ufata igihe kinini mu kwitegura ari Izayi na Isaac kuko swags turi kubona ngaha kweto hano niyo nzwa gi sportif devra turaduka turabana twa soldier boy udukote tumwe iki ingofero mbese swags uruzuye Izayi ninde utinda kukwitegura nge ndo umuntu ukora faster nyine ndambara speed nyine Izake ni utindamo Izayi arabyemera nibyo kabisa nindamo gacya nibiki muhuriyeho muzi ikintu mushobora kuvuga muti iki turabizi uko tugihuriyeho ntimanga nge ndavuga kimwe nawe sinzi ko ari buvuge ikintu ka tuvuge bibiri ikintu uzi ko uhuriyeho na Izayi ko ari byinshi ikintu cya mbere nzi naho ubwo nanjye njya nyiyoberwa kuko hari n'igihe amera nk'iryinyo nanjye nkahita ndimera wumva atari ikintu gitangaje se ego nawe ndarira nawe rugatarize wawu ni igitangaza cy'imana ni ibitangaza ni ukuri kw'imana wawu na Izayi natubwire ikindi kintu cyanyeretse yuko turi abavurejimo nyine ku ruhande rwanjye hari igihe twagize tugiye guterera inda rimwe tutabizi umwana bavuka master ajya kungana umwe yavutse nk'uyu munsi urumva nk'uko avuka uyu munsi nimugoroba undi akavuka ejo mu gitondo begeranye ni ibintu bitajya bipfa kubwa ku mpanga ariko twe byarabaye wow ubu mufite abagore barahari n'abasheri cyakoze abana subu abana bavutse muri covid yo bafite amezi nk'ane anane ariko ni ibintu byabaye bitunguranye wow none se mushobora nko kugira mushobora kugenda nk'ahantu mutambaye imyenda isa cyane rwose kera tukiri abana nibwo byajyaga biba cyane ariko ubu ntago bikiri too much ntago bikigezwe iyo style ntago ikigezwe yo kujyanisha none se hari niki ushobora gukora impanga bitashobora reka mbaze Izayi niki uzi gukora Isaac atazi nta na kimwe ibyo azi byose nawe ndabizi ariko hari icyo uzi atazi byose twabyigiye rimwe nimba ari no gutwara imodoka ubwo twese tubyiga turawe yere byose aba ari ikintu ninde uzi guteka kurusha undi mba mbona Izaka ndusha mukiri bato mwitana gutuye tuzina amazina tukiri abana ayo batwitaga yego bisuki na bilaba
no tuzina twinshi bajya babatwita ariko nako ndakibutse ni ibiki mweruka gukora muri kumwe ah no kurya kazi ki eh mura mubyina muri kumwe ni he filme mwarebyo muri kumwe mukayikunda ah ntuze yari Filipine twarayirebye kabisa ndende byatari Filipine twarebye ndende izakura yibuka anda yibaje ubwiye ndi kwibuka ni Bastardos Los Bastardos hanyuma Aiza niki Iza yagukoreye kikakubabaza icyo yankoreye kikambabaza ari giye kimwe nsubiye inyuma aho gatoya ba mu byukuri ari ikigo twabagamo ikigo nyine cy'abana bo mu mihanda nyine ariko twe twabafashaga mu bintu by'amasiporo kubashimisha tukanabashimisha twajyaga tunigamo buriya ma primaire gusoma igifaransa utuntu nk'utwo hanyuma umunsi umwe umuzungu watwigishaga witwaga Nyensi twariganaga turi nka 30 ikintu by'ukuri cyambabaje mu icyo kigo baravuze ngo babiri ba mbere tuzabajyana ku mazi bajye mu bwato icyo gihe mu by'ukuri nabaye wa gatatu Iza yaba wa kabiri n'undi mwana wabaye wa mbere icyo gihe ndasigara nicyo kintu cyambabaje ko naravuze umuvandimwe koko yasigara akavuga ngo batujyane twese narababaye cyane hanyuma Iza yimbwira ikintu Isaac yagukoreye kikakubabaza ikintu yakoze kikambabaza Isaac Isaac ikintu numva yakoze ngiye cyambabaje yagukoreye uvuga ati nayi nifite gahunda i Burayi nshaka kujya muri ni Grese ni he mu Bugiriki ukorayo nanone test ewa muvandimwe aramuruza ubu si ntago mba ndi inaha ngiye nari kugenda ngiye napanze kutazaza i Kigali umuvandimwe ni we wamubujeyo anzana i Kigali na naka kanya nicyo cyanyu mushinja aramamagaye ngo nze muri APR nibereye i Burayi none do none ndebe ndacyari mu rw'imisozi ni ibikino no muzi muhuriyeho ibintu duhuriyeho ikintu mbona duhuriyeho ikintu ngerebye bijya gusa kuko ari no mukubyina tuba dufite uburyo tujyana ibintu nk'ibyo ni iki cyatuma umuntu abatandukanye tugenda tugana no ku musozo icyatuma umuntu wadutandukanya urabona Isaac sister wacu yigeze tukira abana yigeze guporomora iringe twica ahantu imukatanu afite kasikatrice ubwo nibwo nkabonye nicyo cyonyine ok mujya mutekereza kubyara impanga tuzazibyara nizo naziriya dufite n'impanga kuko bavukiye rimwe tuzabyara impanga reka tuse nk'aho tugana ku musozo noneho reka duhere kuri Isaac atubwire nomero z'afite muri kariyeri muri kariyeri mu mbero mbona mfite njyewe ndifuza gukomeza ndi mu ikipe yanjye nitwara neza nkazamura umubare w'ibitego kuko ibitego iyo ufite ibitego byinshi nta hantu na hamwe utakina gushyiramo ingufu nkakora cyane yego Izayi nanjye intumbero mfite ndumva bidahagije nimba mvuye muri polisi kuriya mvuye muri polisi ubu nangiye kwikubita agashyi nzamura ibitego kuko njyewe nageze y'i Burayi numva mu gihe nsigaje muri kariyeri yanjye nibura rimwe nzasubire ku mugane y'i Burayi gukina reka dusoreze ku gatendo mwakoze mukira abana bajya babaganiriza cyangwa mwibuka nakahe Isaie agatendo njyewe nzi nibuka igihe kimwe nigaga ku Kagugu nari kapiteni wa vore aba kapiteni wa basket football bari baradukuriyemo finale ari njye kapiteni y'iyo mikino yose hanyuma directeur twari inshuti cyane
ndavuga ati zifinari kandi zari kubera umunsi umwe ndavuga ati ndabigenza ute koko mana yanjye nibuka ko izakina basket mu ikipe y'igihugu ya Gatenga ikigo finari nari narageze finari nyine hanyuma namubwira agenda unyinire basket unzaniye kiriya gikombe nanje ndajya gukina vore kiriya gikombe mbizane cyagemba ndamuhamagaye ati ntuje ku ishuri mbabaruzo nyinire finari kubera yuko we yaradiriburaga cyane ko yarabimenyera ariko njyewe nadiriburaga mo gake abana bavuga ngo ntagari we ngo undi ngo tuzu ko nadiribura finari yabereye muri SYS icyo gihe hanyuma njye ndangiza vore dutwara igikombe mita nza kureba basket kuntu uwo natumye mu butumwa bwanjye uko bimeze mugende mu gita abanyeshuri nk'igihumbi wa barambonye ati narabivuze ngo badutuburiye ngo ntagariwe baranyirukankanye mfatisha kamotofi mba ndavuze mbwiriza ati we genda ufate ibikombe nta kindi we zizamura ibyo bikombe bibiri yagiye mu izina ryawe aragenda kabisa mama yabaye umustari wa mu kigo cyacu ari mama arabyataye niko kantu ngiye kagashya kabaye iyo nkumvise mpita nseka izayibwira nawe agashya bibuka nanjye agashya kabaye yari muri APR Rugunga urabona iyo twaraga muri za APR badushyiraga mu bigo by'amashuri muri APR Rugunga Isaac yari superstar byinanga na Mwariya naje mvuye mu bya Kicukiro nazi ibyo mu Rugunga icyo gihe ari nko mu wa kane secondaire no twigaye mu bya Hege Isaac yari umustari mu kigo pe njye no ngiye mu nyikipe ibinyobuja ko njye muri APR Rugunga Isaac aho yiga numva bo umustari no Isaac rimwe yarasibye amaze gusiba urumva ndaza nza kwiga mu ishuri nzi naho yicara ndahiga ntabazi ko ari Isaac uri mu ishuri naje kubiga noneho umunsi wakurikiye bahise baza twarinjira ndamubwira tujyane twagabanyije udushati iki byose n'amatimba n'iki n'ibikapu bisa turinjira twinjira muri class rimwe noneho baratangara bati kumbe ni babiri ntago barabizi ntago kabaye ariko nta nimwe abatoza babitiranyije turi kuvuga no kuri ibyo kubitiranya gasani wari utuza ariko nayo yajyaga yirasa yadutandukanyizaga kuri godiyo tukiri muri seki ariko rimwe yarayirasha Isaac Shozibre batangaga izo umutuku n'izi cyatsi uwo mu ya mbere yambaraga umutuku none aho Isaac icyatsi Isaac ge avuga ngo uyu nguye kandi ngo ari utuzi abandi bo byaragoranaga kubamenya abandi byaragoranaga munyemere mbashimire cyane mumbwire ariko amazina yatura tubebe tubasezere abana banyu mwabise buriya bande wanjye yitwa Songa Sancta Belivan izina ni ikinyeja Belivan wanjye yitwa Muganza Keza Meganiro umukobwa we ni umuhungu mwakoze cyane mwe murakoze Christ.